guys, ikaze nanone kuri YouTube channel yanjye. Nishimiye kongera kugaruka hano kuri channel, ariko nyine uyu munsi ibintu tugiye kuganira ntabwo ari ibintu bisanzwe, ntabwo ari ibintu bisanzwe mvuga, ariko bifite ahantu bihuriye, bifite ahantu hakomeye bihuriye n'ubuzima bwacu bwa buri munsi, kuko ni ibintu by'ingenzi, ni ibintu dukwiye twese gusobanukirwa no kumva, ni n'ibintu bikomeye cyane. Uyu munsi mu gitondo nyine nabyutse numva ntari muri mood, numva nishimye, numva mbabaye, kubera umunaniro, kubera life, when life happens, nyine it happens, umuntu yumva nyine atameze neza. Ni ibintu bisanzwe, biri normal, ariko nubwo ari ibintu bisanzwe kandi biri normal, hari ikintu twabikoraho gikomeye. Ubwo rero nahise, kubera yuko ntago waba uri mu kazi nyine ngo wirirwe utari muri mood, you have to find a way of ujya muri mood ukagira icyo ubikoraho, kubera yuko ntago wakwirirwa umeze gutyo wadeprimye. Bishobora kukwafekita umunsi wawe, bikafekita abo mubana, bikafekita akazi, abari buze bakugana, buri bugenda ureba, mbese muri make. Ubwo rero nahise njya hari umugabo witwa Tony ukunda kuvuga ibintu ukunda kumotivatinga abantu, ni motivational speaker ukomeye. Iyo numva nari muri mood, nacitse intege, nshaka ikintu kinshyira muri mood, rero kumva aba motivational speaker biramfasha njyewe. Hari n'undi muda witwa David Goggins, nawe ni umuntu kabisa, iyo avuze amagambo abiri atatu nta rindi muri mood, cyangwa hari ibintu nari naparitse gukora, mpita ngira courage, antera courage. Uyu rero Tony, nari ndi kureba video ye, nyine numva ibintu birimo, nifuje kubibasangiza kubera ko ni ibintu bishobora kugira abo bifasha, birumvikana. Yari ari kuvuga ngo yagiye mu bihugu bitandukanye ku isi, asanga abantu bose batuye isi ibintu biba bibahangayikishije ni ibintu bimwe, ni ibintu bitandatu. Ikintu cya mbere ni ikintu cyo gushaka security, cyo gushaka certainty, kumva ko ninkora iki biracamo, ninkora ino business nzunguka, ninkundu no mukobwa tuzabana, ninkundu no muhungu tuzabana, tuzakundana, nzabyara abana, nzatunga ntunganirwe, ninshaka kari akazi, ninkorera interview ndayitsinda. Mbese mu buzima igihe cyose tuba dushaka kumva ko ibintu biri bugende neza. Icyo ni cyo kintu cya mbere usanga kidushimishije. Ariko nanone ku rundi ruhande, ikintu cya kabiri usanga nanone dushaka ibintu bitandukanye, dushaka variety, dushaka nyine bya bintu nanone biducalenjega, kuko nanone uzi ko ikintu cyose uri bugikore kigacamo waba bored, cyangwa se wakumva niko umuntu ameze. Nyine bajya bavuga ngo umuntu ni nta munoza, nyine ntago ajya ahaga, ntago ajya yishima. Ikintu cya gatatu ni significance, kumva yuko nyine ari wowe uzabishobora, ari wowe, ikintu cyose ni wowe, ni wowe, ni wowe. Ikindi cya kane twese tuba dushaka, ikiremwa mu kiba gishaka, ni urukundo. Ushaka nukundana n'umuntu nawe agukunde nk'uko umukunda, agukunde, agusherise, mbese abana bawe bagukunde, abavandimwe bawe bagukunde, ababyeyi bawe bagukunde, inshuti zawe zigukunde, mu kazi ukundwe, mbese gukundwa twese. Ikintu tuba dushaka ni ugukundwakazwa, mbese. Icya gatanu ni ugukura, kuva kuri iyi ntera uyu munsi, ejo ukagera ku yindi, ukava kuri iyi ntera imwe ukagera ku yindi. Icya gatandatu ni ukuba hari umusanzu watanga muri society. Umuntu yagira ikibazo ukamufasha, umuvandimwe yagira ikibazo ukaba ufite ubushobozi bwo kumufasha. Ibi bintu rero bitandatu ni ibintu bidukontrola cyane, bigatuma tubaho tutishimye, turi miserable iyo bitagenze neza. Ibi bintu rero bigira uruhare rukomeye kuri emotions zacu, ku marangamutima yacu, uburyo dutekereza, uburyo twifata, uburyo mbese dukoramo ibintu biraducontrolling.
ariko uyu Tony avuga yuko ikindi nanone ibisubizo by'ibi bintu ikintu cya mbere ni ukugira sense ya achievement. Mbese niba uhangayikishijwe n'icyo kintu, niba ushaka kugera kuri icyo kintu, urakora iki, urabigenza gute kugira ngo ubashe kugera kuri icyo kintu? Rero ugomba gukora, ugomba gushaka solution kugira ngo icyo kintu ukigereho. Ni gute niba ushaka urukundo, umuntu mwiza, witegure nawe gutanga urukundo, wishaka gusa ko we baguha, ahubwo nawe witegure gutanga urwo rukundo. Niba ari business yawe ushaka ko itera imbere, habe yibemo, yikore. Niba ari career yawe mu kazi, aho uri, kora, itange, kora inshingano zawe nyine kugira ngo ubashe kugira achievement. Kuko iyo umuntu ageze ku kintu buri gihe arishima, yumva anezerewe, yumva amarangamutima ye arahinduka, amererwa neza, kumva ibintu byose biragenda neza. Ikindi kintu gikomeye kandi kigoranye ni sense of fulfillment. Ukumva yuko wishimye kubera ubuzima ubayemo uwo munsi, kubera ukuntu ibintu bimeze, ukishimira kuba ufite ubuzima, ukishimira kuba uhumeka, ukishimira mbese ubuzima ufite uwo munsi. Iki rero nicyo kintu kitugora abantu bagira iyi mpano cyangwa se ingabire y'Imana. Muri Katolike niko bavuga, cyangwa se umugisha, cyangwa se impano, cyangwa se ubuntu bw'Imana kabisa. Wa muntu ubona ahora yishimye, nta kintu kijya kimubabaza, nta kintu kijya kimuhangayikisha. Biriya rero nubwo abantu bamwe bashobora kuba babifitemo ari nk'impano, ariko natwe hari uburyo dushobora gupracticinga kabisa. Ngiye guhera uyu munsi wa none, nyuma yo kureba ino video ya Tony, ndashaka gutangira kabisa buri kanya, buri segonda, buri saha kumva ndi fulfilled, kubera yuko uyu Tony yatanze urugero rw'umukomedien. Abantu mureba ama movies, ama comedies, muramuzi, yitwa Robin Williams. Uyu mugabo yagize ibiganiro bikomeye kuri televiziyo zo muri Amerika bya comedy, yabonye awards menshi, yabonye ibihembo bikomeye, yari afite umuryango mwiza, yari afite abana beza, yari afite des millions kuri konte, yarabayeho the good life, uri kumva. Ariko ukuntu yapfuye yiyahuye, ni ikigaragaza yuko uyu munsi ushaka kuvuga uti nimbona irasakoshi ndishima, nimbona ziramutu ndishima, business yanjye umwaka ninjiza miliyoni 50 ndishima, nimbona iriya modoka, nimbona umugore mwiza ufite amataye w'inzobe muremure ndishima, nimbona se w'igikara, umugufi unanutse, nimbona se ubyibushye ndishima, umukobwa nimbona umuhungu w'amatuza ndishima, nimbona umugabo mwiza unkunda uwa neza ndishima, nimbona bya bintu byose uba wifuza ngurishima. Birababaje kubera yuko akenshi Imana iguha uwo mugabo wifuza, iguha umugore wifuza, iguha iyo carrière yawe wifuza, ariko akenshi usanga ibyo bintu bibonye toujours, usanga hari ikintu ubura utishimira. Rero ikibitera niki? Ni ukutishimira uwo uriwe, ni ukudashimira ibyo ngibyo ufite uyu munsi wa none, ni ukudashima ibintu biri mu buzima bwawe. Ikindi tudashobora gukontorora mu buzima ni ibyago nyine. Ushobora gucika ukuguru, ushobora kubura umubyeyi, ushobora kubura umwana, ushobora kubura ako kazi wakundaga, ushobora kudivorsa, ushobora gupfusha umwana bikakwafekta, ukiheba, ukaba mu buzima bwihebye. Ariko nanone amahirwe ubuzima bwaduhaye ni choices, ni amahitamo. Ikintu cya mbere twese ngo dukwiye gushiramo imbaraga ni ukurivinga. Yabivuze ngo live in the beautiful state. Gerageza kubaho muri ako kanya bimeze gutyo, muri ako kanya ibintu bitari kugenda neza. Gerageza kabisa wibwire ibyiza, uri kumva, ugerageze wumve ko wiyakire, ube grateful, ushimire nyine ukuntu ibintu ako kanya bimeze.
kabisa urwane iyo ntambara. Igihe cyose ubuzima buzaba bwiza, nutegereza ngo uzishima uzabaho ubuzima bumeze neza ari uko watunze ibiki, ari uko wagize bya bindi umuntu yifuza mu buzima bwa buri munsi. Iri ni ibanga rikomeye, ni ikintu gikomeye, ni ukuri. Ntabwo uzabona ibyishimo nutishima uyu munsi umeze gutya, uhora ukomplayininga, ukumva nkanjye rwose iyo ikintu kitagenze neza uko nabyifuzaga ndababara, nkumva ndihebye, nkumva isi indangireho, nkumva ibintu birarangiye. Ariko guhera umunsi wa none Imana yo mu ijuru inyumve kabisa. Hari n'igihe umuntu asenga akabyuka agasenga n'ibiki, ariko byakubita ako kanya ukumva ibintu byose ubivuyemo, urihebye, ibintu byanze n'ibiki. Ariko ntabwo ariko bikwiye kugenda rwose rwose rwose. Tugomba kuba grateful uko byagenda kose, tugomba kurwana iyo ntambara kubera yuko dufite amahirwe Imana yaduhaye muri ubuzima y'amahitamo. Nuhitamo kubabara bizafectinga business yawe, bizafectinga relationship yawe, bizafectinga abana bawe, bizafectinga mu kazi kawe, bizafectinga n'iki. Hari ikindi yavuze, hari ukuntu mfite umubosi mubi njyewe, ibi bintu rwose aka kazi, yes ashobora kuba ari mubi, ariko ni iki wabikoraho? Niba hari ibintu udashoboye gukontorora, nyine ugomba kubiharira Imana, ugomba gusenga Imana uwo muntu ikamukinga ibikarito, cyangwa se ntumubone ugakora inshingano zawe, mbese ugasaba Imana ikakubwira icyo gukora. Niba ari na ngombwa kureka ako kazi kubera uwo muntu ukanakareka, ariko nyine ikintu simvuze ngo ushimire aho hantu uri, nanone wishimira ibyo byago urimo, cyangwa uwo muntu ugutoteza, cyangwa uwo mugabo ugukubita, cyangwa uwo mugore ugukubita, cyangwa sinzi, mbese ntabwo bivuze nanone ngo wishe, ariko ushimire ibyo bintu aho hantu uri mu buzima. Ahubwo niba hari ikintu wahindura wabikoraho, ubihindure ubikora, ariko ibyo utabasha gukontora ugire ya sense yo kuba fulfilled. Ushimire Imana kugihumeka, ushimire Imana kubw'ibyo, kandi ugire hope, ugire kwizera yuko ejo ibyo bintu bizagira gute, bizahinduka. Rero tugomba twese kabisa kwishimira ahantu turi. Uswa numva nangiye kugaruka muri mood ndumva courage kabisa zije, ndumva courage zije kabisa. Guhera uyu munsi wa none ngiye kujya mpora nishimye, ni ibintu nibitagenda neza ndeke gukomplaininga, ahubwo nshake solution. Niba solution itanabonetse, nyine it is what it is. Nabikoraho iki? nta kintu nabikoraho. Nizere ko nshuti yanjye, muvandimwe, ino video hari ikintu ufashije kabisa. Tugomba kwishima uyu munsi, kubera yuko nutishima uyu munsi bya bintu ushaka nunabibona ntabwo uzumva uri fulfilled, ntabwo uzumva wishimye. Yatanze urugero ati hari abantu baba bareba nk'abantu b'abakene bari guseka, bakibaza impamvu bari guseka. Bo bageze kuri rwa rwego nyine rwo kwishimira ubuzima barimo, rwa rwego rwo kumva yuko uko kuntu bimeze nta kintu cyabihindura. Rero tuzongera muri video y'ubutaha. Ndabashimira cyane, nizere ko ino video yabafashije, kandi guhera uyu munsi nawe ugiye kugira ya sense yo kumva uri grateful, yo kumva ushimira Imana y'ukuntu ubuzima bwawe buhagaze uwo munsi. Ciao.